Nakunze ya mbere ni insanganyamatsiko ivuga ku burenganzira bujyanye no gutanga amakuru ndetse no gutanga igitekerezo mu bwisanzure. Icyo ntari nzi cyane cyane nko muri ibi bihe turimo, sinari nzi ko aho nk'umuturage yatanga igitekerezo cye akaba yabizira. Murabizi, hari bamwe babizira bakanafungwa cyangwa bakimwa uburenganzira bwabo muri sosiyete cyangwa bagakumirwa mu buryo bumwe n'ubundi. Amasomo nakuyemo aho ngaho ni uko nkanjye ubwanjye Maurice numvise mfite uburenganzira bwo kuba natanga igitekerezo, nkavuga ikintu cyose kindimo ariko kitabangamiye bagenzi banjye, nkabasha gutanga igitekerezo nyine kindimo nta muntu mbogamiyeho, kandi nanjye nkatanga igitekerezo cyafasha iki bagenzi banjye na sosiyete muri rusange. Nabisobanukiwe nyuma yo kumva ikiganiro. Ntabwo nabikurikiranaga cyane, ariko numvise ikiganiro mpita mbisobanukirwa kurushaho. Mu by'ukuri, umumaro wo kubahiriza uburenganzira, icyo bifite, akamaro bifite ni uko ihohoterwa cyangwa akarengane kacika, kuko ibibaho byose biba byagaragajwe nyine. Ni uko nanjye nazabibwira generation cyangwa urubyiruko rwo mu gihe kizaza, nk'abana bakiri batoya, nabo bakabasha kumenya akamaro ko gutanga igitekerezo cyabo kikumvikana badahejwe. Isomo nakuyemo by'umwihariko mu ibiganiro byo ku burenganzira bwa muntu, isomo nakuyemo ni uko ngomba gutanga igitekerezo kindimo ntawe mbangamiye cyangwa mbogamireho, kandi nta mategeko nishe. Nkanjye nk'umukozi n'akazi kanjye nkora ka buri munsi, mbona ko akamaro ko gutanga igitekerezo byagaragaza ibigenda neza mu kazi n'ibitagenda neza hagati y'umukoresha ndetse n'abakozi, bikaba byatuma natwe tumenya uburenganzira bwacu kandi tukamenya aho tutagomba kurengera wenda ngo tubangamire umukoresha, kandi nawe tukamwereka ko nawe afite kumenya uburenganzira bw'abakozi ntawe abangamiye. Inyunganizi nk'umuntu ukurikirana ikiganiro nababwira cyangwa igitekerezo ni uko mwakomeza gutegura ibiganiro byinshi cyane bijyanye n'uburenganzira bwa muntu, kuko hari abantu bavutse uburenganzira bwa muntu batabisobanukiwe, rimwe na rimwe akumva ko ari ibintu bisanzwe ariko atazi ko yavukije uburenganzira mugenzi we.